Muraho mwese uwo washa kurikirana video zanjye nitwa Mapendo Rosa nko bisanzwe channel yange nda hoske kaba mushishikariza kuba wakora kuri subscribe bakora share bakora like bakora comment yashimisha cyane kashimira abantu bose bamurikirana muri abantu beza nanye ndabakunda mbere na mbere reka tubaze dushima Imana Mana data wa twese uri mu ijuru Imana ishobora byose turagushima turaguhimbaza kuri Imana ni umugenga w'isi n'ijuru rakarama Mani tubabarira nta kiguzi mana turakwishimiye turakunezerewe kuko ari wowe Imana igenge ibihe mana data wa twese uri mu ijuru turagushima wowe waremye ibyatsi ureme ibiti bishiramo imbaraga z'igisagerane kugira ngo bizadukize twe n'imiryango yacu ni yasingizwe Imana ishobora byose yo ifite imbaraga ibihe n'ibihe byose amen murakoze cyane wowe basha gukurikirana video zanjye uyu munsi ndashaka kubahereza umuti ukomoka Intama. Intama ni inyamaswa nziza cyane ifite ubudahangarwa buhambaye cyane kandi ifitemo imiti intama ukuyibona ibintu bigize intama byose ni umuti. Intama inkuba ntabwo yemerewe gukubita intama. Uzanabirebe nta muntu n'umwe wambwira ngo nigeze mbona inkuba ikubise intama ntabwo ibi bibaho. Niyo imvura iguye izindi nyamaswa zirahungabana kubera imvura yoyo ikunda kubiri mu mvura kugira igatega umutwe iyi nkubije kugira iyo ikubise intama ifite yifitemo imbaraga z'umwihariko kuba yarwana n'inkuba ikayisubizayo nukuvuga ngo ni ibintu imana yayiremanye nukuvuga ngo intama ni inyamaswa nziza imana yemera ikunda igitambo usomye na Bibiliya ibitambo byose byagiye bitangwa byatangwaga mu ntama Imana rero yayifata intama yishiramo imbaraga z'igisagirana imbaraga zihambaye intama yifitemo ubushobozi wowe umwana w'umuntu utabasha kumva cyangwa kumenya intama ifite ubushobozi bwo kukurura amarozi yose bakoroze mu buzima bwawe nimba ari uguhera mu bwana kugeza ushaje yose agutuye mu mubiri tuvuge ari ibitamikano ari ibintu bagutayemo hari ibikina iyo yaba ari amadayimoni ndi kukubwira amarozi yariyo yose waba ufite mu mubiri wawe intama ifite ubushobozi bwo kuyakurura ikayakwereka ntabwo wabyumva neza ariko ibintu ndi kukubwira birahari ndaza kukubwira uko uri bubigenze ni ku ntama gusa ni intama uri bukoreshe kandi ukaza kuza kubona igisubizo Reka tuvuge ku mbaraga z'intama tuvuge imiti itandukanye kugira ngo mwifashe mubana n'intama ariko ntabwo ubasha kumenya ngo intama yamfasha iki intama ifite ubushobozi bwo kurwana n'inkuba kandi kanesha inkuba aho inkuba yashije ibiti yisha abantu ikubise inyamaswa zose zigapfa intama yifitemo ububasha bwo guhagarika inkuba Intama niyo Aburahamu Imana yasabye Aburahamu ko atamba umwana wayo wiwe Isaka Imana yisizana igitambo intama hariya intama bari isimbura Isaka kuba yatanga guyicwa Intama rero ifite ubudahangwa bwo bukomeye buhambaye wowe ufite ikibazo cyo kuba warahawe amarozi mu biryo yenda mu nzozi abarozi bakaza bakaguhereza ibintu nijoro bakakugaburira amanyama bakakugaburira ibiki ugahora ninda ibyimbye cyangwa uranaribwa mu nda intama ifite ububasha bwo kukuvura ikuvuye ite shaka amavuta y'intama yaba ari kuri cyagisembesembe yaba ari ibinure by'intama ikitwa amavuta avuye ku ntama yose yakuvura urayayaza hanyuma ukajya uyanywa ukanywaho make make ukajya unywaho make make cyaba ari ikiyiko kimwe sasifi ku munsi kabiri ayo marozi akuri mu mubiri ayo mavuta y'intama afite ububasha bwo gukurura amarozi yose akuri mu mubiri akarangira haba ushobora gupfa uri kunywa amavuta y'intama agukuramo ibyo bintu bikurimo ubwo ni ubushobozi bw'intama intama yifitemo ubushobozi bwo kuvuga bati bo reka inzu yawe irarozwe ibamo abadayimoni ibamo imyuka mibi bayihambye imibiki bidasobanutse uyibamo nta mahoro ufite genda ushakishe ubwoya bw'intama y'umukara ahangaha tuvuge ku ntama uribuka Yakobo
yagiye yibye umugisha wa mwene se hanyuma arahunga ahunza ahungira kwa nyirarume nyirarume aramubwira muragirire yakobo aravuga ati nta kibazo araragira ariko akajya amubwira izi intama zizajya wowe uzajya utwara intama zavutse z'imikara sawa yakobo hari uduti yagendaga agashira mu mazi aho intama zishoka zanywa imana niko yabaga yamubwiye hanyuma nyirarume rabari yabonaga intama ziri kuvuka cyane akavuga ati ubwoko bw'umweru nibwo bwanjye na niba tuvuge par example nibwo ubwoko bw'umweru nibwo bwabaga gororoka cyane yahitaga avuga ati ubu bw'umweru nibwo busaba ubwanjye ubwo umukara kubera ko butororoka cyane buzaba intama izajya ivuka ari umukara izaba ari iyawe rabane nani yakobo imana ikamubwira ati fata buno bwatsi utusinimba utwatsi udutirimba twitwa mu iki byuturambika mu mazi arambika mu mazi intama zikajya zishoka zikanywa kwa kundi zishotse zikanywa zajya kubyara zikabyara ubwoko bwa yakobo turukumvikana uko nimba ari umukara bamugeneye hakavuka imikara myinshi rabane biramucanga ati hoya ngende kubona wowe uzajya utwara imyeru kubera ko ari kubona imyeru ntiri kuvuka cyane ati nta kibazo imana ikongera ikamubwira afata ibyatsi wange rurambike gutya na gutya akabikora intama zajya gushoka ziri kunywa amazi hakavuka intama z'imyeru nyinshi turukumvikana birangira rero atangiye kuzana ibiciro ati rero reka ukorere wasa umukobwa wajye uzandagirira imyaka gutya na gutya noneho rero icyo nshatse kuvuga aho ngaho ni ukuvuga intama uko zifite amabara zifite icyo zisobanuye intama y'umukara yifitemo ububasha bwa bwoya bwayo fata ubwoya ubwogoshe ufate imbabura ishire mu nzu twike bwa bwoya wa mwotsi uko winjiye mu nzu usohora buri kimwe kibi imyuka mibi y'umukara yose irasohoka ikitavuga imana kiri mu nzu yawe cyose kirasohoka kikagenda turukumvikana ako kantu kumvikana noneho rero iyo ni intama y'ubwoya bw'umukara intama y'ubwoya bw'umweru nayo intama y'ubwoya bw'umweru bwa bwoya y'ubufashe ukabufata ahantu ucururiza ukafata imbabura ukajya ujugunyamo twa twoya tuvugenda nimugoroba abantu batashye ugafata imbabura ukajya ujugunyamo twa twoya tw'umweru uyakwitiranya ubwoya bw'umukara bukuraho imyuka mibi ikibi ubwoya bw'umweru buzana ibyiza turukumvikana buhamagara icyiza kikaza kuri wowe iyo utwitse bwa bwoya bw'umweru abakiriya buzuri wawe nta nubwo ubona aho bashira simba hawe umuti wo gucuruza noneho rero nawe ubwawe ugira igikundiro abantu barakugana urakundwa abantu nk'abantu bakunda abantu benshi mu buzima bwawe ubwoya bw'intama iyo ubutwitse ukajya uhumeka wa mwotsi n'ahantu uri ni ukuvuga ngo abantu bakakugana bakabona uri santashe bakabona uri umuntu mwiza nk'abantu bagira ikibazo cyo kudahuza n'abantu kudakundwa n'abantu kubaho uri izole kubaho ubona abantu mutari uravuga bakabumva ko batutse hari abantu babayeho gutyo bwa bwoya bw'intama iyo ubutwitse ushobora kubutwika mu nzu ukabuhumeka ni ukuvuga ngo urugo rwawe ruragendwa nawe ubwawe amahoro ni amahoro wowe ufite ikibazo cy'imyuka mibi abadayimoni bo mu miryango iyo mvuze ngo abadayimoni bo mu miryango cyangwa za karande zo mu miryango ntabwo ari ukuvuga ngo ni so wapfuye ni sogokuru wapfuye cyangwa ahubwo ni ibyo bizereragamo abo badayimoni bakomunikanaga nabo abo bakubanjirije baba bakuzi nawe ko nabo muri place yabo baba bafite izindi mbaraga zabo kuko iyo nubwo sogokuru wapfuye cyangwa sogokuruza wapfuye ntibivuze ngo kubera ko yamusengaga ntibivuze ngo ntabwo akuzi abazi kuri mwene runaka kandi ibidayimoni byo ntibipfa bihora noneho rero hari abantu bababaye mu buryo bumeze gutya tuvuge par example urwo rugo rwanyu rwaraterekeraga rutarakira Yesu hanyuma
sogokuru warapfuye wabiterekeraga inde warapfuye ariko wowe ntago wigeze ubyakira nta n'ibyose ariko ntumenye kubwo ibyo bintu bikigukurikirana par exemple wajya mu bantu bantu basenga akakubwira hari imyuka mibi yo mu miryango y'iwanyu gukurikirana wajya mwabo baganga hari imyuka mibi yo mu miryango y'iwanyu gukurikirana tivo nukuvuga ngo nubwo wajya muri Amerika nubwo wajya hehe nta uhunga uwo mudayimoni hari igihe uririra indege akakwicara iruhande twigendere inshuti yanjye wakururuka indege akururuka tuko pamoye noneho akakomeza akagutesha umutwe aho ugiye hautafanyikiwe nta kintu na kimwe cyawe kigomba kugenda neza keretse usubiye he gakondo hari abantu baba baye mu bwo buryo nubwo wahunguka je nta uhunga narababwiye na uhunga umurozi nta uhunga imyuka mibi satari ntumuhunga kuko yuzuye isi yose ahubwo ni iki wakora kugira ngo gifashe ubuzima bwawe wowe ufite icyo kibazo ufite abo badayimoni wawe waragiye kure bigakurikirana bigashaka ngugaruke mu rugube umukozi wabo ujye kubaterekera wubahirize ibyo bakeneye ntabwo uwari we muti wo kujya kubamira shitani amavi yawe ntazubamire shitani amavi yawe ntazubamire ibitavuga imana amavi yawe azaba yo kubamira imana yawe pfukamira imana umutwe wawe pfukamire ubamire imana umutima wawe ubamire imana nta kindi kintu ku isi kikuye kubamirwa usibye imana yo mu gihugu cyo mwisho niki rero wakora kugira ngo wifashe genda ufate amavuta y'intama amavuta y'intama ndi kukubwira ushobora gufata igisembesembe ukakibyaza amavuta ushobora no gufata urugimbu ruba mu ntama narwo na amavuta ikitwa amavuta ari ku ntama ukajya uyisiga muribuka ko hari indi video nabahaye y'intama ushobora no gushakisha twatwatsi twitwa ngingo jana sibyo turi twatwatsi navuze mu giswe ko twitwa mudatu ni ngingo jana kadufata ukatwanika twakumuka dusya twabagafu ukajya uvanga nayo amavuta y'iki y'intama ukisiga nshuti yanjye ikitwa icyo mu miryango cyose za karande za nini z'abasogokuru barebe ibyo baterekeraga n'ibiki tunamarizana kuto ya katreve na miye naendana na maishamu kisengera imana utuje unezerewe ufite uburyo busa bwo gushima imana udafite ibihambiriye ubuzima bwawe siko bimeze kunda kwisiga ya mavuta mu gihe cy'iminsi 21 sibyo mu minsi 21 uwo mudayimoni gukurikirana mu buzima aba avuye siko bimeze icyo ni kimwe mu mbaraga z'iki z'intama imana yazirimanye noneho rero ni gute intama ifite ububasha imana yishizemo bushobora gukurura amarozi yose agutuyemo kandi intama ikabikwereka genda ufate intama uyifate ubanze usenge kuri abayisiraheli bafataga intama bakayitamba bakabanza bagasenga bakihana ibyaha byabo barangiza ibyaha byabo byose bagafata inkwi bakazitondeka bagafata intama bakayishyira hejuru y'inkwi nubwo basukaho amazi angana gute bagakerera intama uribuka kuri Eliya ibyo yakoze bikamufasha kwica abaki abakonikoni babahaye ni ukuvuga intama barayifataga bakayitambaho igitambo bakagira gute bakabaga ya maraso uko amanutse umuriro wahitaga waka ku gicaniro cyawe iyo wabaga wigejeje igitambo cyawe Imana ikacyemera umuriro wahitaga waka nta kibiri tukojejeho warugwa Eliya yasutse hamaza suka hamaza suka hamaza ariko Imana iramufasha kuko yarako Imana ifite imbaraga ibihe n'ibihe byose yishimiye igitambo cya Eliya umuriro waratse noneho rero wowe ni gute intama ishobora kugukururamo amarozi yose agutuyemo kandi ukayabona genda ufata intama ubanze wiyeze usenge nshuti yanjye ubwire Imana ko hari ibyaha byawe nurangiza ufata intama uvuga uti Imana iyi ntama nkeneye ko inyereka ibintu bizengeroje ubuzima bwanjye ikururamo ibintu byose bindi mu mubiri nkuriramo ibintu byose bihagakije ubuzima bwanjye bindya ibinje agata mu mubiri ibinjombagura mu mubiri ibintu binuyemo ibintu biniga ibiki ibintu byose ibikubabaje ni wowe ubizi kundusha
nibyo shuti yanjye fata ya ntama yawe uyibage siko yemeze tabi gitabo uyibage nurangiza kuyibaga ahantu bo kwa kundi bayisatuyemo neza munda urabona urura runini rw'iki rw'intama urura runini rw'intama umwe ruba rurimo amase ariko atarasohoka ntago ndi kuvuga cyagifu kiki kintama hari igifu hari n'igihe igifu kiba cyakoze noneho icyitwa umwanda kikamanuka muri rwarura runini ha handi amase abategereje kwita asohoka sibyo ha handi urura runini ruba rumeze nka gutya rutegereje ya amase kuba yasohoka fata rwarura urusature usanze gutya turukumvikana urebemo muri amase ugire gutya na gati ibintu urozwe bikuri mu mubiri amarozi yariyo yose y'ubwoko bwose uyasanga mo intama ifite ububasha bwo kubikurura ko kanya ikabishiramo muri ya masi wagira gutyo ushanjije usangamo amarozi yaragutuyemo okay ibiru kubyumva kumva ni magie bigerageze inshuti yanjye urababaye urarwaye umaze igihe ufite ibiguhangishije mu buzima bwawe ufite ibintu bigutuyemo byananiranye kukuvamo kora ibinkubwiye genda uguri ntama usenge kumwe nakubwiye uvuge ibyo ushaka uvuga uti nkeneye ko iyi ntama inkuramo ibintuyemo byose byitwa amarozi ibinjagati bindya ibinjombagura uburibwe bwawe ni wowe ubuze hanyuma ufate ya ntama uyikerere bayibage ugende urebe hahandi hari rwarura runini rusohoka amase ya amase batarasohoka arimo hariya mu imbere niyo usanzamo gutya ubisangamo utasa utabisangamo hariya reba muri cya gifu usanzemo urasangamo amarozi ayo urozwe yaragutuyemo kandi uhitukira pour divo sibyo izo ni imbaraga zituye mu ntama imana yabiremanye ni ibintu byikora ntago ari ibintu undi gushakisha ntago ndi kubahatisha shuti yanjye ibintu mbabwira byinshi abantu benshi bamaze gukira indwara z'amarozi abantu benshi bafite uburyo basigaye abahoraga barira ba indwara zidakira ibiki bameze neza intambara zo mu miryango zarashize abarozi basigaye baroga bikababera imbogamizi ubu noneho ngeze ku ntama kugira ngo nibyananiranye mu kure ubu noneho hari intama iki ni gice cya mbere cya kabiri nza babwira uburyo intama ifite mu muti mu buryo ishobora mbo hari gihe bakuroga ukumva ngo nimba ari uburozi bwa Tanzania nubwo ari bwa hehe ugasanga nuko amarozi y'amoko yose amoko agira amarozi atandukanye mama za Nigeria za hehe amarozi y'ubwoko bwose bwo ku isi inama ifite ububasha bwo kugukiza ayo marozi y'ubwoko bwose bwaba bukuriho siko bimeze intama nzababwiramo ifite imiti myinshi cyane reka iyi video ya mbere ya kabiri nayo nitarangira nzabahereza ni ya gatatu ariko mugomba kumenya ububasha Imana yashize mu ntama kugira ngo mwifashe mwe n'imiryango yanyu hanyuma nzababwira n'uburyo n'ibindi ifite amasomo menshi murakoze cyane Mani wa humo kishu.